Ndagusoje kandi na naguhaye ikaze hano kuri channel 250 nizere kumeze neza cyane n'ose ratandukanye. Nitwa nikwinga bindibaza nimba umeze neza cyangwa nawe uri muri shock nk'iyo narayemo. Inkuru ninjoro nari naratyama and then nangire kubona tweets za Yago. Ese ko byabaye ex mu basizi baracyapita tweets simbizi let's use tweets Zayago akana kura screenshot akazishira no kuzindi mbuga nkoranyambaga, you know, ahera kujya ibaro ifungura agaca marenga ko yahunze gukorera gatsuko kabashaka kumwica, and then nimaze guteguza ngo video ngo iriho bari mu rutamike kuri social media ze, kandi koko iyo video aza kwishyiraho abantu bose bagwa mu kazi. Oh my goodness, niba utazi ibyo ndi kuvuga, nimugora nibwo Yago yari agiye kuri Twitter ahera ko ibaro ifunguye aravuga ati Rwanda nkunda munze na kwanga ahubwo munze gatsiko kabashatse kunyica mu myaka inishize nkataka ariko nta wanyumvishe numwe umutima wanjye urababaye cyane atari ko Rwanda no mpamagara nzitaba kuko data aragukoreye mama arakubyarira umusaza baciye amarenga yuko yahunze rero ngo abantu bashaka kumwica arangije avuga ati munyakira shyira akabudarapo ko muri Uganda I think yagiye muri Uganda se I don't know. Uyu musore amaze iminsi aterana amagambo n'abantu batandukanye hirya no kumbuga nkoranyambaga bakanavuga amazina bamwe akabavuga hari abataramuvugaho kugeza ubu cyangwa bamuvugira ku Rwanda cyangwa mu migani yatangaje ibi ngibi ku bushake bwe avuga ko akunze abo bantu bamugirira nabi arangije arakomeza ruguru ati akazu kanyu kamaze gusenyuka mu izina rya Yesu. Ati umusozi wanyu wamaze kugwa ndavuga abahuri mu bugambanyi bise showbiz gutwika prank n'ibindi. Ati big energy stand up aho nzajya hose muzakomeza kubona good vibes only kandi tuzabamena big time. Oh my goodness, aba big energy sinza abatengo ni ukuvuga ngo what I think ahagiye azakomeza kudatengwa aba big energy maybe the songs ibiganiro se. Ati kandi ukuri gomba gutsinda umuntu atotezwa imyaka ine n'abantu bamwe abandi bakabakomera amashyi atundi yavuga one week bagashya ubwoba ibikuba imaze bikuba bigacika ati mwanoteje imyaka ine yose isi yose iranyanga mu mbeshyira kuri ubwoba bwanyu no gushaka kwikubira ati stop aho kuva mu buzima mu barozi wava mu buzima nyuma yo kuvuga ibingiyo Yago yanagiye yanavuze kuri iyo nuzo nari nkubwiye iyo video yaragiye gushyira hanze ngo mwikamara iminota mike ni video abantu benshi babonye bakagwa mu kantu si now is trending yarikoroje ku mbuga nkoranyambaga Twitter ehe wajyana na ya tenime yo kurira batubonye video ya Djihad urarira ni video nyine umuntu urimo nkuko na Yago yavuze ngo ni Djihad narebye ushobora gutekereza ko ari Djihad ari umuntu basa ariko yavuze ko ari Djihad ati ibyo bigomba kujya hanze yabanje kuvuga ngo big energy hari post ngiye kubaha mu recording mu weekend ayisiba minota itanu hanyuma turebe ko agaho kimbwa kadahiye stay tuned niko kwita twika umuntu ashyira hanze video ye man ubona nyine ari video yifashe ari gukora ku myanya y'ibanga. Yeah, iyo video sorry ntabwo twayikina ngiye ndishakira handi atari hano ngiye nanayirebye mita nirukanka mbivamo ndabyinda bisiba numva indirimbo z'Imana nari numva yari indirimbo yari ngo ngere nkunda yitwa ngukira papa w'ibyiza ndisengera ntabwo tukashitani ibintu sinisanisha nabyo nuse ibintu turabyita iki is it still entertainment ibintu byatangiye kuzana n'ibintu by'inyuma y'amarido man uzi ibintu ibintu byo nkunda kubwira abantu banjye like hari ibintu abantu bita ngo what happens in Vegas stays in Vegas hari ukuntu bayagara ari bonyine hari ukuntu ashobora kuyagara ari wenyine hari ibintu byinshi cyane abantu bakora inyuma y'amarido uzi isi zimwe nk'abashuti bawe nk'iyo mwahinga inza out wenda bya bintu udashaka ko bijya hanze mugahabinga icyo bamwe bita fan coat ariko hari ibintu byinshi cyane inyuma y'amarido iyo bitangiye kujya hanze bigutera ubwoba this is no longer entertainment Jesus imagine ejo niwasora indi video ndagasora indi video bizarangirira hese man sorry now if you don't know ukwere ujye kuri Twitter ujye hehe ushobora kubura by posting abantu baba bafite imbaraga izo mbaraga ntabwo zifite wabi kabisa but I don't know ntabwo nzi ahantu bino bintu biri buze kurangirira
gusa kuko nimba yago yahunze shana ahunge kuko ibintu nago entertainment byabaye ibyaha. I don't remember neza ariko sinza n'amategeko avuga yuko gushyira ubwambure bw'umuntu hanze cyase n'ubwawe ari cyaha kandi niyo washyize hanze video yago ya Djihad y'umuntu agomba nuza nka Djihad wanabona Djihad avuze ko atari wariwo basa nzi ntitwamuburanye abantu basa haraba dapo gengers babaho abantu basa ariko no ntabwo ntekereza ko abantu basa n'umuntu ameze nka Djihad. Oh my god, what timid is yes we Monsieur Trabditi. Seriously, umbwire ko rubitekereza muri comment. Either uri beginner jina guri beginner jisimbizi. What is this? Kikuzi yago byo shakora umuntu ugira amaranga mutima byatari nakora yagira byatari. Urumva muri aka gakino muri no industry nkuko Urban Boys baringe kera hose kuva kera na kare. Ishyamba ni nubwo ari rigari ariko ishyamba rirahari harya bwa ngushyamba ni rigari hinga nanye mige sijuwe gusa nyine ishyamba rirahari amashyamba ariho muri industry bibaho ariko siko abasari bose abantu uzi abanyamakuru wabahanzi abakina filime ntabwo ariko bagenda ngo babivuge ariko yago I think ikintu cyabaye hano gituma n'abantu bavuga kwa kundi ngo you know ngo bari kwiriza ariko nyine we ntabwo abashe kubinga kubika amaranga mutima harabastari harabantu ndetse no kwa bastari batabashe kubika amaranga mutima ikintu cyose kibaye ita posting ikintu cyose kibaye after posting ahita bivugaho akabari wa wundi bibagaceceka gaceceka gaceceka amuso mukumva pu yaturitse urese ko nuvuga na bari gisho kumva ikintu cyaturitse tukivuga kubiturika wambwira ko ibintu bikiri entertainment ngo ari rokete ngo imwe manuye ngo mukanye ngo haramanuye indi rokete action ngibibaye nyuma yaho mu minsi ishize Djihad ari kumwe nafata ku mavuta bakoze ikiganiro ari ukuntu mbere batangiye bavuga ibintu mu mugani ngo akantu ngo kagize gutengo gasigaye ngo kangura umugi and stuff ariko mu minsi yashize byatangiye no kuzajya bivuga amazina yabyo n'ikiganiro bakoze bavuga kuri yago bavuga ngo afite we udahangarwa simbizi bakaramishoringa ngo ashobora kuba ngo afite umuntu ngo muri ngo ribu ngo mu beginner ngo mu protecting kuko ngo yajyanye ngo case ya YouTube barayikurikirana warangije ngo ajyana ngo case ngo ngo wajyanye ngo ya Dabiju uri abavuga ngo yafashe ama video bari kureba no muza bitsina cyase yambaye ubusa ngo we ntibayikurikirana ngo none afite we udahangarwa baramuvuga baramuvuga nawe itapa agenda kuri indi video arabihanangiriza n'iki n'iki anavuga ku byango ufata ngo nayo ngo umugore ngo god muri kiganiro yarabwiye ati mwivuga top shata ati nzi ibi nibi byanyu mwivuga ibi nibi arongera ihanangiriza Djihad yewe cyakuze mu hantu yago yavuze muri no saga ye icyo nakwita saga abantu yagiye nyine avuga akavuga ibintu mazina yabyo akavuga iki bamwe bakamusaba imbabazi urabyuka bagiye kumusaba imbabazi bamuvugaga ba Sky 2 sorry ba Bahatima Kacha the guy wasn't just familiar Sky muri filime bandira ba bandi that guy ndamwibagiwe hari abantu benshi bagiye bavuga muri saga yago bagenda gatanga ibiganiro bakamuvuga bakavuga iki bagiye basaba imbabazi hari abacecetse nka Brian hano esho muza gabwa kati sinshaka kubivugaho yarakijijwe sinakomeza mereze nk'umumeze nka Brian utarakijizwa and stuff ariko nyuma Djihad we ntiyaceceka akomeza kubivuga narimo na ba Godfather bose yagiye avuga ba kandi ni Godfather mwita ngo Satan Father simbiza amagambo ya mbyo yamwitaga bo bakomeza kuvuga bakomeje kuvuga imparo kumurakaza cyane reba icyo bitangiye kubyara ubuse ko hari abastari benshi bagiye ngo bakabunga ngo bakagira yewe sinzi amagambo nabikubwiramo gusa n'ubundi acyumiwe unfortunately iyo video ntago nshobora kwisharinga ahantu reka ndacyakunze agacano kanjye yewe yago niba yahunze sha yanga byakunda ntabwo yakora nkuko yakoraga ari mu Rwanda ameze neza ari kumwe reka tugerize turebe uko ababiginner atazabatengwa azakomeza kutabicisha irungu akaba atamye ibyo biganiro n'imiziki
etukaniye kuhinga bi ni chana 250 tuvuga byinshi ku myidagaduro gusa ni inkuru z'urukundo zirangira ariko sinzi nimbi inkuru ari myidagaduro it's too much